oya twarigaga n'ubundi abantu ntago babura ikintu bahurizaho. Icyo mbaze rega ni ikintu nakundiye Ariel Ways. Ni ikintu namukundiye. Byarikoze tu. Byarikoze ntabwo bishoboka. Si mwiza se? Ni mwiza. Ariel Ways. Tugatumike nyabuna. Ari abantu benshi babimbwiye. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV, nkwifurize kumererwa neza, nkwifurize ibihe byiza, nkwifurize ibyiza byose mu buzima urimo aho ratandukanye ku isi. Nizere ko bimeze fresh, niyo bitameze neza ndakwihanganisha, ndagukomeza nkubwira ko mu buzima niko bigenda. Ntabwo bihora bimeze neza ariko nta nubwo bihora bimeze nabi. Bisaba gusenga, bisaba kwegera Imana. Ibindi byose birikora. Hoteli turiho mwayibonye yitwa Sainte Famille, n'ahantu ha fresh. N'ahantu haba hatuje nyine wabyumvise Sainte Famille. Kabisa. Kenny na girlfriend we mushya baje muri Sainte Famille. N'ahantu heza bya hatari, nkanakwibutsa ko Tom Transfers baguha apartments nziza. Ikindi ukeneye kugura imodoka babigufashamo mu buryo bworoshye cyane. Ngahita nakira Kenny Soul, Mr Murego. Ego saban. Ubara n'umurego ariko. Umuhate mwinshi cyane. Ibintu waririmbye ni umurego by'umurego cyangwa ni umurego? Ibintu biba byafashe umurego. Ibintu biba byafashe umurego. Ni ukuvuga ni ibintu biba byafashe umurego. Ni ibintu kabisa. Kudasanzwe. N'ibikorwa muri rusange. Ni ibikorwa muri rusange biba byafashe umurego. Ariko hari agasinyiro rero kaba mu ndirimbo yawe kancanze. Ni indogobe ni iki? Harimo ntuze ni indogobe. Ni indogobe. Kariya nakawo gakuye. Nakantu nometse kuri logo yanjye yitwa Spectacular. Nakanyamaswa nacuzinze nyine numvaga gatwika. Ngashiramo nyine kugira ngo ibe nka jingo nyine indanga. Ko numvise gatwika cyane. Uyu murego ubu ngubu afite indi ubushize ari yabivuze ni umuzigo. Uko bwije nuko bukiye mugiye kujya mumubona. Numwe mu baririmbyi bahagaze neza hano mu Rwanda. Mu gihe cyashize mwamumenye akorana na Bruce Melody, gihe kiragera amubwira ati wa mwana wegenda wimenye dore wabaye umugabo. Yabikoze neza. Indirimbo yitwa Haso nabonye yarakiriwe neza ku giti cyanjye, wenda uraza kutubwira. Hanyuma afite amaproje mashya, turaza kuganira ku muziki we, tuganire ku buzima bwe muri rusange no ku makuru aba trending hano hanze. Niba rero utakurikiye biraza kukureba, uraza kurebana nabyo. Niko Mr Spectacular. Spectacular se ni ibiki? Ni spectacle nyine n'ahantu hahiye muri rusange. Numvaga ari ikintu runaka. Oya ni spectacle nyine nk'ibisanzwe nuko hari ababivuga nka Spectacular. Babivuga uko babishaka tu. Ariko ni spectacle mu Gifaransa. Ni spectacle. No kuvuga muri make haba hahiye. Ibana haba hahiye kabisa. Haso yakiriwe ite? Haso ndashimira abantu cyane. Haso ni indirimbo yakiriwe mu bintu natekerezaga. Ni indirimbo nasohoye kuri Lash cyane kubera ko nari maze iminsi nasohora indirimbo. Yakirwa nyine bitunguranye. Ni indirimbo yamfunguriye amarembo menshi cyane. Nshimira n'abantu bayipushinze cyane bishoboka. Urebye no ku mibare n'indirimbo zabanzije zose irazirusha. Ni indirimbo rero y'umugisha kuri njyewe kabisa. Irasatira kamiliyoni bidatenze. Inshallah. Umuntu utizeye. Oya birashoboka cyane, birashoboka ko wagira ngo we na Kapobiri muradukinisha. Miliyoni turayuzuza cyangwa ntabwo yuzuza? Oya miliyoni igomba kuzura kabisa natabuze. Yamana. Ariko ntabwo ari bibi uko byagenda kose. Urumva umuhanzi nka Kenny urimo arikorana mu mbaraga ze nyinshi. Umva bagiye kuvuga nkeya. Ndabona wahinduye kuwa. Agasuko kaba kahinduye. Harya wa mutipe gukorera nini? Ngo ndi kuri Jalas. Akorera hehe none? Akorera ku Gisozi se? Iryose. Inyamirambo. Umupeti wanjye, shout out to him. Niwe umaze iminsi ansuka cyane. Ariko imisatsi ishobora kuba igutwara igihe mu buzima bwawe. Oya kubera baragapande ko hejuru. Kubera baragapande ko hejuru ninzwa no gukopera ka designer gusa. Buriya ugira nyogokuru? Ndamugira cyane kandi. Niyo wagiye kumusura abyakira gute? Cyangwa muri famille kandi bansukiriwe. Yagusukiriwe. Oya arabyandastandinga yageze barabyumva nyine ko demo nyine agenda kubona mu bintu ngibyo by'ama entertainment ababizi ko ibyo bintu nyine bigomba kubaho. Urumva Kenny mu Rwanda
kubona umujama ufite amaherena wasutse ntabwo biba bisanzwe. Urumvise nibaza ukuntu uwo mukecuru we aba yabyakiriye. yanajyagayo namuteguje nk'akantu akahita batiye baba we noneho reba ibintu yashizeho agaruka natayeho akandi. Amaherena se warishyize watoboye ryari? Natoboye niga level 2 ku Nyundo. Ku Nyundo. Utangiye kumva yuko ugomba kuzaba Kenny? Neruye. Nibwo natoboye niga ku Nyundo kabisa. Ese gutobora biraryana? Nanjye ndashaka gutobora. Mbikore cyangwa mbireke? Sabe. Ngira niba biryana. Oya gutobora biraryana ariko nyine ushaka inka aryama nkazo. Wapfa sigaye ayigura. Ushaka inka ajya kuyigura. Arayigura. Yego Kenny, nabonye ibishushanyo biri ku mubiri wawe, ku kuboko kw'ibumoso ndabona ariko konyine gushushanyije. Ndashaka tubisobanurira abantu ba. Nagiye mbivuga duhereye kuri icyo ngicyo cyo hasi. Uyu ni umutwe w'intare ariko ni igice. Ni igice cy'umutwe nyine parti. Igice cy'umutwe. Ngira gutya Robert ubone neza. Robert ikaba yabibonyera. Ngo nzate wihashanyije wihene. Oya nuko umuntu tukiri ku ntare rero kubera iki bishushanyijeho intare? Intare ndayikunda ni inyamaswa y'inyembaraga. Kandi nanjye niyumvamo inyembaraga. Kenny ni intare rero nabo. Oya? Ndi umunyembaraga. Umunyembaraga. Intare ikaba umwami w'ishyamba. Ni umwami w'ishyamba. Ariko ntago ndi umwami. Ntago uri umwami. Kubera iki? Kandi wayishushanyijeho kubera yuko ubuzima bwayo uko ibayeho nuko ifatwa muri societe. Nuko ari ngira ngo na Kenny niko yakagombye kuba ameze. Nibwo ndi gushaka kumera. Nubwo bitaraba ariko niko nshaka kumera. Ujye uzura umugara duhita tubona ko wazuye umugara mu bicumire. Ariko muririmba. Bizatuma bataduha abageni. Oya bazamugwa kuko wenda bizura n'abafite hanyuma hejuru. Iyi ni umuhanda. Ni umuntu ari kuwurimo. Ni umuntu uri kwinjira nyine muri uno muhanda. Ni umuhanda w'amafaranga. Arimo arinjira mu idolari. Ari ku murizo w'idolari. Hano handitse road to riches. Iki ni icyapa cya road to riches. Nakapa nyine ni road nyine nko ku muhanda ubona ngo keke magana. Ni road to riches. Uyu ni umuhanda Kenny arimo rero. Ni umuhanda wo gucakira umufungo. Umufungo se murateganya kuwugeraho ryari? Wumva muri wowe ari ryari uzawufata? Kazafatwa ryari kubyumva muri wowe? Umufungo se nubwo hari ukuntu kameze ntibimeze nabi kuko turaza kugaruka mu kanya kugakontra wasinye katari gato. Nago umufungo se kari umwana wundi. Iyo wabishatse uraza. Ariko niyo nzira twese tuba dushaka kuganamo. Niyo mpamvu nabyishushanyije kugira ngo nazatatira icyo gihango. Okay, ejo bundi wasinye amasezerano y'ibiceri bitari bikeya. Kusete siko bimeze. Ibyo navuze. Ariko si biki. Byenda mwaganiriye? Byanga byakunda si biki. Bimeze gute? Nasinye kuba ntera ibironda twaratandukanye tujya gusinya. Uratwika. Nasinye contract na Ndoli Safaris ikora ibijyanye na tourism no kugurisha amamodoka. Ni iriya kontra nyine banyizereyemo bifuza ko nababera brand ambassador. Ndabashimira cyane. Hano se ko nta gipankarite wazanye ngo uhite utwika. Bandi bugakomozeho. Ntabwo wancika. Kandi wabirangije. Okay. Ni Ndoli Safaris rero turi gukorana muri no minsi. Mbashimira cyane ko banangiriye icyizere. Muri iyi minsi rero musigaye musinya kontra abantu bakayibazaho. Reka mpere ku yawe. Bimeze bite? Nabonye Irene yavuze miliyoni 15 ni zingahe? Irene? Irene yarabeshye. Muri ndahabi yarabeshye. Ko tutabivuze se yabivaye. Muri ndaha watubwiye miliyoni zingahe uyu yarabeshye. Uyu Mr Murego yasinye. Ni imikoranire nubwo tutugeye tubijya muri details ngo tubivuge tutangaza amafaranga. Icyangombwa nuko iyo mikoranire ihari kandi igomba kugenda neza. Ni kontra nk'ibisanzwe na akazi ntago ari ubuntu n'ubundi ariko ntago ndi bubijye muri details kubera ko akazi katabinyemera. Ariko imifungo muri wo murasinyira ntago abantu bari kwiyemera. Yeko ntawuvuze se. Ariko Irene ashobora kuba yawutubwiye. Irene se kandi akorana na bari abantu bagusinyishije. Gusa yaratubeshye. Irene ko ibyo bintu nge ntabizira. Ntabyo nzi ibyo bintu. Ntabyuze. Hanyuma kubera iki muri iyi minsi muri gusinyira amafaranga okay harabasinyira biri bya nyabyo ariko nk'uwari boss wawe Melody
nawe nzi neza ko ibintu arimo arabyumva bati miliyari birashoboka nawe ubu urasinye n'abandi bagenda basinyasinya bimeze gute iki kintu abafana banyu babifate gute? Ni umugisha ku ba artiste kuko n'ubundi twari tumaze igihe kinini ibiro byacu bifunze, rero njye mbifata nk'umugisha kubera ko ubu ngubu amakampani ari kwizerera mu bahanzi kandi ngo mubeshya ngo ari amafaranga atari byo. Oya byanga byakunda ariko nta nduri ivugira ubusa. Ariko wamugana nta nduri ivugira ubusa tu. Rero ni umugisha ku ba artiste kuko twari tumaze igihe kinini ibintu bitameze neza, umuntu ari kurwaza kanga ko ibintu bizima ariko udafite ahantu uvana, umuntu acungira ku ma platforms nayo ataranakura cyane kuri ku mpande zigiye zitandukanye. Rero ni umugisha njyewe ntago nabirebera muri negative side cyane, mbireba nyine ko ari amarembo ari gufunguka. Aho ni fresh. Reka tujye kuri projet yawe cyashya wazanye hano, tuzajya tukubona ko ufite projet gusa, twabigenza dute? Tuzongere tukubone ku munsi w'ubukwe. Oya wabigenza gute? Mu gikwe kandi wowe uragiteganya? Yewe se imyaka yanjye ntago ibinyemerera. 10 n'ingahe yawe? 12. Uzajya kubona mbona umudiaspora aragutwaye ngo niba basigaye babijyanira aba diaspora se? Njye ntago ndabona uranjyana. Reka tujye kuri projet ya Kenny yaje kutumurikira uyu munsi. Bimeze gute? Ni indirimbo yanjye nshyashya yitwa Say My Name. Ni indirimbo yasohokanye n'amashusho maze umunsi umwe utaranarangira neza isohotse. Ni indirimbo nakoreye amashusho muri Congo. Abantu bindi baragenda, ni indirimbo y'urukundo. None se ububwire nde ngo Say My Name? N'umuntu muba muri mu kazi mubwira utari ko kutavuga izina ryanjye bimeze bite? Umwana mba mbwira reka dusipoze ko tutarayumva yaba njyewe ndetse n'abafana. Mba ndi kubwira umukobwa nyine wowe vuga izina ryanjye gusa ahantu hose waba uri. Ngiye mba mpari tu. Ntago ndayumva mvugira amatsiko. Uri muri ngo izina ryanjye ujye rivuga gusa se? Wowe ahantu hose uri waba uri utamuvuga mu izina. Ni wowe n'abantu nabwiraga n'ubundi ngo bivuge. Ntago ari njye navuga ngo ntago ari njye wivugaga. Ni wowe nabwiraga ngo mvuga rya zina ryanjye nyine mite magerera igihe kabisa. Uririmbamo ngo iki? Uririmbamo gute kugira ngo abantu wenda bumve? Ndabizi ngo abantu batangiye kuyumva kubera ko hano hasi hari aka link kaberekeza. Ahubwo aka kapera niko gatwika. Aka kapera niko gatwika. Iravuga ngo uretse n'isi maji zanjye nzategitange ngo utsindire kwaje kwaje naretse zino mbaga panchi ngizi shori zitandye umugono gono burya niyo bwije utaje ndaraburiza simba nwika iwalaye uyu mubiri uranjabuka cyama nkagutestinga nayitande mugira uwiyi miss my darling ngurishisi iyi minsi kikurenge ukore ucece nkore ucece cyangwa nkagutestinga nayitande mugira uwiyi miss my darling ngurishisi iyi minsi kikurenge say my name anywhere you day baby I go day. Trust me, I go there, say my name, anywhere you there, baby, I go there, trust me, I go there, I'll be your daddy, your love, be my mommy, my lover, your papi, scrupa, man. Ngwicyama nkakugira gute? Icyama nkagutestinga nayitande. Asa umusore wewe bakobwa barabatestinga. Ntabwo abakobwa batestinga. Ngamwumvira. Umukobwa ntasogongerwa. Siko gusogongera, siko gutestinga. Umukobwa ntasogongerwa. Umubwira uti ari gihe biba ntumve. Biba ngombwa ko Rigiye bangombwa kubanza gufata ukuvuga sogongera. Banza gusomaho umusa. Ibintu ririmba mugabo. Ni indirimbo iri kuri YouTube channel ya Kenny so mu masaha make imaze hanze irasatira ibihumbi 100 byaba byiza mu supportinze nk'umuririmbyi mwiza murabyumva byonyine no mwijwi by'umwihariko noneho yagiye muri studio wumva ari ibintu binyorosheje koko. Hanyuma Kenny kuki wagiye gushutingira muri Congo?
mu Rwanda wabuze location reba nk'ahantu hatweka twicaye ukuntu hameze mu Rwanda location zirahari ariko wenda nakomoza ku kindi kintu ziragoranye biragoranye kuko utunguka nko ku muntu runaka cyangwa hoteli nk'iyi kumva umuntu arakubwiye ngo uzampa 200,000 na video ariko ihagaze none sitikeye kujya muri Kongo ugira ngo biroroshye oya ntago biba birenze ariko ikindi kintu narebyeho mu Rwanda dufite ama locations ariko biragoranye mbigarutseho byo kuyabona hanyina ama location hari abagorana hari abagorana ariko nashakaga no guhindura miriye nyine nkajya ahandi hantu nkareba ukuntu bimeze cyane ko muri content nashakaga kuri la video ariyo nabonaga yaba muri Kongo kubera haba nashakaga public nyinshi iri mu ndirimbo nyine abantu benshi cyane bari mu mavuma menshi kandi muri Kigali ntago wapfa kugenda ahantu ho gutya ngo utere kamera abantu bagushungera ikindi kandi mu Rwanda bitavuga ngo ugiye kuducuruza kandi muri Kongo nta n'umuntu muri Kongo ahantu bitandukaniye buriya nta n'umuntu ujya kuvuga ku blaminga ngo wantunze kamera nta nubwo ajya nareba no muri kamera kare okay nyuma yuko isohotse rero ni nkande mu basani cyangwa se mu bantu bo muri showbiz muri rusange waguhaye commentaire kumva birakubatse ndashimira Kamishi Cardinal ndashimira ni benshi ndashimira Social ndashimira Melody yakubwiye Melody yakubwiye ngo yambwiye ni fresh sana niyo comment yarambwiye ngo ni fresh gusa yarambwiye nyine ni fresh niyo comment yenze niko nundi bintu byose usanga mukumbuye ndashimira Mani Martin migisha myinshi nawe ama support buri munsi undi uri kuvuga ninde na Pius ni benshi na Riderman na Pincha bose ni benshi abahanzi bakuru bamfashe banshyigikiye kwa ndabashimira cyane migisha myinshi kabisa okay aho ni fresh nabonye ikiganiro wagiranye na Yago hari akantu kamwe ngiye nabonye mo mbona ari fresh akantu nongeye hari akantu kigemo numva ariko keza uketsa kahe rero mwagiranye ikiganiro kigera mu minota 40 hari akantu ngiye nabonyemo ndavuga ntese wafashijwe n'agake mugani wa Bruce Melody kumbi indirimbo ya King James Ariel Ways mwakundanye igihe kingana iki bro niko nakomozaga hejo ntago mbyibuka neza ariko niba ntago byibuka neza bivuze ngo ntabwo wabihaye oya ntago no kuvuga ngo nagaciro mugira mu bintu byo mu rukundo mugira saga ntago wavuga ngo twakundanye igihe kingana gutya ariko habaye iyo moment nubwo bigenda bivamo mukongera bigatungana bikongera ariko byabaye icyo gihe cyabayeho mwakundanye igihe kingana iki nyine uko byibuka se tugereranyije n'imyaka myinshi urabyibagirwa oya ngereranyije bishobora kuba nk'amezi nk'amezi 8 hafi umwaka to wamukundiye iki cy'ibyo bintu koko bigarutse cy'ibyo bintu bigarutse kuko saba neza shaka tubivemo kirazira kuva ku bintu nicyo gihe nyine n'ubundi nicyo gihe twamaranye tu nyine nicyo wamukundiye oya twarigaga n'ubundi abantu ntago babura ikintu bahurizaho icyo mbaze rega ni ikintu nakundiye Ariel Ways ni ikintu namukundiye kandi ni amateka nyine si excess byarikoze tu byarikoze ntabwo bishoboka si mwiza se ni mwiza none yitwa Kenisol ku muntu ubonye iyi nkuru akaba yumvise ko wakundanye na Ariel Ways bimusigira iki kandi ntimwagumanye bimusigira yeso buri kintu ngira ngo gisiga isomo se nyibutsa akantu babaza umugabo ngo bigusigira iki ngo gukunda n'abandi bimusigira iki oya bimusigire irihe somo nta somo buse namubwira ngo azajye gukundana gukundana n'ubundi abantu bagomba gukundana nta somo namubwira ryamusigira ibyabaye nyine hari ukuntu abantu bakundana by'umwihariko abatini ugasanga muri mu mezi 3 ya mbere 5 8 nka gutyo kwa byagenze na Ariel Ways akaba mufata nka hari uzaho umugore we cyangwa umugabo we ariho handi umwe yanga undi cyangwa batandukana akajya gusimbuka etage just niki wabwira abantu iyo mikino yo gukunda cyane byo kuzabana n'abagore n'abagabo iyo mikino yari inyishe narayiretse numvaga zakubera umugore oya ni mu buzima bwa buri munsi niyumvishemo ko ari ibintu twimagina
ariko ugasanga match irangiye atari ko igenze bamugana ugasanga uraniyahuye. Ni ukuba aba ex basapotingana. Ni ukuba aba ex basapotingana. Ariel turasapotingana. Murasapotingana? Cyane kabisa. Ariko ngo aba ex hari ukuntu ngo byongera bikagira. Oya nago usibye ko tuba turi na bize cyane ariko nago muri business ubu kuva mu gitondo wari bize ku buryo utabona iminota 5 yo kuba oya nago ko kantu karacamo nago karacamo ko byo bintu byararangiye ariko ibyo ex ntabwo birangiye nago turabanzi ni inshuti yanjye imfasha buri munsi iyo nasohoye ikintu ama-comment cyane ko ari umwartiste ubizi ama-comment akambwira ibyo nakosoramo namba mfite projet nanjye nshaka kumusharinga kugira ngo ambwira ibyo nakosoramo akabimbwira cyangwa nawe nkamukosora. Igihari nuko twese turangajwe imbere n'iterambere kandi ndabikunda ko twese wenda turi kuri spotlight muri aka kanya Imana yadufashije twese twaba tuhari. Numwe mu bahanzi bameze neza kandi muri mu kigero kimwe mwatangiriye rimwe mwariganye ku Nyundo. Ku muntu utazi Ariel Ways wowe uramuzi mwariganye muziki murabufatanya murasapotingana nko bivuga ni umu ex ni muntu ki ku bantu batamuzi ku bantu batabana nawe cyangwa batabanye nawe. Ariel ni umunyabwenge cyane. Ni umunyabwenge mu kintu yagiyemo ikintu cyose yagiyemo agerageza uburyo cyo agikora nyine biri dope. Ni umuntu ni umukobwa uri talented. Ikindi ntago ajya acika intege. Ntago ajya acika intege cyane kandi ahora ari umuntu ushaka gutera indi ntambwe. Nubwo wenda ibintu babigoranye rimwe na rimwe ariko ndabizi ko n'ibintu byo kuba yakora kariyeri nawe ndi mu bantu nanjye babimubwiye kariyeri ko yari asanzwe aririmba mu bintu by'ama performance agiye atandukana ariko naramubwiye ati ushobora kuba wakora indirimbo nyine tu ariko ni umuntu nyine ubwira ikintu nyine ukabona niyo wamugira inama niyite ku myaka yawe cyangwa ukuntu umeze cyangwa muri ako kanya situation mwese murimo akaba yakumva. Ni umukobwa rero nyine ngewe nzi neza nashidikanya ko nibyo ari gukora nibikeya ku byo azakora. Ndabizi neza ko nzi n'imbaraga ze zose buryo ibintu byose azabishira ku murongo kandi biratanga ikizere ko imbere bizaba ari byiza cyane. Kenny Sol wakoze ikinyafu dutegereze collabo ye na Ariel Ways ryari. Ariel Ways tugatumike nyabuna. Ari abantu benshi babimbwiye hari kava twigeze gukorana y'ibintu bya Christmas. Abantu baragakunda cyane twese twari turimo turatangira ariko ni ikintu nifuza cyane. Hari n'indirimbo twagiye dukorana nizasohoka kubera situation twabaga turimo twese tukiri gushakisha ugasanga amatariki yaradufashe buriya n'indirimbo irasaza ugasanga nyine bigusaba bigufatiye muri zone z'uko utakongera utayisohora kwa ariko ndabizi neza ko nanjye ndamushaka collabo kuko yashira itafari rinini ku muziki wanjye. Vuba cyane rero nanabimupropoza nta wamenya mwajya mwabafana mwe mwumvise ukuntu bigiye kugenda. Man. Yitwa Kenny Sol niwe turi kuganira nawe. Afite team itari nini bimufashamo ariko itwika izakazi kabisa buriya ngira ngo mujya mubibona. Tugenda tugana ku musozo Kenny niki ushaka kubwira abantu bawe babantu bagukunda babantu bakubinyuma babantu bagukunda byo ku mutima. Hari ukuntu umuntu abakunda umuhanzi kabisa by'indani ku buryo yanakwisiga irangi. Ndababona benshi hari nk'abantu bufite muri DM zawe ubona ari we muntu kwibutsa nyine gusohora indirimbo atajya ahwema nyine kukwibutsa nyine icyo kintu. Rero ndabashimira cyane ni umugisha kuba mbafite bagiye baransunikiye kuri Haso n'izindi zabanje byanga byakunda hari itafari bari gushiraho rigaragarira buri jisho rya burumwe. Ndabashimira cyane bakomeze bamfashe ndacyafite urugendo rurerure nifuza ko twakomeza tugasunika mpaka mbabonye kuri stage nanjye ndimo ndabaririmbira. Ibitekerezo byabo ndabikeneye cyane kandi bitaramo birimo gufungura gake gake. Imana idufashe. Muri iyi minsi nihe ndirimbo iri kubikorera Kenny apana mu ndirimbo zawe zo ziraho ngaho kandi zimeze neza ndashaka mu muziki muri rusange ntago navuga indirimbo iri kuri gukorera yaba iyo mu Rwanda yaba iyo hanze ntago navuga imwe ntacyo zitondeka mfite Suzi komikasa sukasa iyi ndirimbo iratwika kabisa. Christopher Mood ni gangster ya Bulldog yakoze na album itwika. Mfite na Slow Wine bishanya respect. Nizo ngizo ziri kubikorera Kenny.
niwe twari twakiriye. indi yala ukama my boy, shout out to him. Okay. Nizo ngizo Kenny, dutegereze indi ndirimbo ryari ko watubwiye ngo ni indirimbo kugeza igihe muzambwirira muti rekeraho ngaho gahunda n'ubundi ni yindi nta kudohoka. Ebana indirimbo ndazifite mfite indirimbo nyinshi mfite muri studio zitarasohoka, nuko abakiri gushaka system yo ko umuntu yasohora, ko gusohora audio ntago bikigezego cyane, kereke yari nka album ugiye ku droppinga nka album, ariko indirimbo zo zirahari nyinshi kandi nta kwezi kuzayagushira. Hagiye habamo rotari nk'ubu twagiye gushutinga muri Kongo, ukwezi kuradufata kundi biba biri kuri haso, ariko ntago bizongera. Okay. Yego, ikibazo cya nyuma niki Kenny Sol avuga ku rukundo rushingiye kuri cash? Niki waruvugaho? Rukundo rushingiye kuri cash? Urukundo usibye ko urwinshi muri no minsi ari naho rushingiye. Urwawe se narwo niho rushingiye? Oya njyewe urwanjye nagoreka amafoto ya girlfriend wawe. Urwanjye ntago ariho rushingiye, ariko bibara yuko biterwa na situation wahuriyemo n'uwo muntu. Niba urukundo ushingiye ku biceri nta kintu bitwaye kuri wowe. Umukundo ushingiye ku biceri oya no gukonsomana no guteshanya umwanya, kuko umuntu ugukunda anytime yaguha nyine ibyo wifuza cyangwa akagukemurira gahunda nkuko nawe wayimukemurira. Ariko ariyo purpose mbifata nko kwikunda no gukina n'umutima w'undi muntu tu, no gukina n'igishoro cye. Niko ngiye mbifata. Nibyo ngibyo. Reka dushimire Kenny Sol, hano hasi hari link y'indirimbo ye yabibabwiye, yagerageje kubibabwira muri make aho yagishutingiye, impamvu yabyo, igikubiye mu ndirimbo. Ikindi ni indirimbo ifite amashusho meza uko byagenda kose. Kenny muri iyi minsi yiyemeje kutabasondeka, kandi nabyo ngira ngo nakwifuriza buri muhanzi nyarwanda. Umuziki w'u Rwanda umaze kugera ahantu hakomeye, mbona ukuntu abanzi bo muri Uganda batakigera hano mu buryo buboroheye, abo muri Burundi ntabwo biborohera kugera hano, barababaniye uretse nka Diamond n'abandi bahanzi bo muri Tanzania bakora bya hatari bihiringa, ariko mu karere umuziki w'u Rwanda hano umva ko niwo twumva cyane, kandi mu muziki twumva harimo n'iya Kenny. Thank you. Reka ngushimire kandi nkwifuriza amahirwe masa. Murakoze Saban, murakoze. Nanone ndagaruka gushimira abantu banje, nshimira Ndoli Safaris ko nongere ngatemo batanyirukana, ko yadufashije n'imodoka najemo ni yabo, bafite amamodoka meza batujoining. Ikindi dufite family trip tariki 26 zuku. Ufite famille se ko nawe uzaba uhari? Oya ni ko twayise ubwo bitabujije naho will be there. Nzaba mpari nk'ibisanzwe kandi n'abantu banjye. Kenny, reka ngushimire. Urakoze cyane Sabin. Amina.